tumenye inyigisho za Kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya Kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho Kiliziya itugezaho? Tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za Kiliziya. Juti bakunzi muteze amatwi Radio Maria Rwanda, turi muri wa mwanya w'ikiganiro tumenye inyigisho za Kiliziya, aho dukomeza kuganira ku isakaramentu rya penetensiya. Ni ikiganiro mwateguriwe kandi mugezweho na Padiri Julien MWISENEZA. Mu biganiro bibiri byatambutse, twagarutse ku bibazo byibazwa ku isakaramentu rya penetensiya, tubabwira ibice by'ingenzi bigize iryo sakaramentu, tubabwira uburyo ritangwa, ibyaha bikomeye bitabonerwa busoresiyo ako kanya. Mu kiganiro cy'uyu munsi turakomeza kuganira kuri iri sakaramentu, dusubiza n'ibindi bibazo biryibazwaho. Ikibazo duhereyeho ni ikibazo ngo izina ry'iryo sakaramentu ni irihe? Muri gatigisimu ya Kiliziya Gatolika tubwirwa ko ryitwa isakaramentu ry'ukwisubiraho, kuko rishyira mu bikorwa ku buryo bw'isakaramentu icyifuzo cya Yezu uhamagarira abantu kwisubiraho, ariyo nzira yo kugarukira Imana Data twitandukanyije nawe kubera icyaha. Ryitwa isakaramentu rya penetensiya kuko ritagatifuza imigenzereze bwite y'umuntu n'iya Kiliziya yo kwisubiraho, guhinduka no gutanga icyiru ku mukristu w'umunyabyaha. Ryitwa isakaramentu ryo kwirega kuko kwemera ibyaha imbere y'umusaseridoti no kubyirega ari igikorwa cy'ingenzi cy'iryo sakaramentu. Mu buryo buhebuje kandi, iryo sakaramentu ni guhamya, gushima no kurata ubutungane bw'Imana n'impuhwe igirira umunyabyaha. Ryitwa isakaramentu ry'imbabazi kuko kubw'imbabazi z'isakaramentu zitangwa n'umusaseridoti, Imana iha urihawe imbabazi n'amahoro. Ryitwa nanone kandi isakaramentu ry'ubwiyunge kuko risubiza umunyabyaha urukundo rw'Imana rutuma yiyunga nayo. Nk'uko mu ibaruwa ya kabiri mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyakoreni mutwe gatanu umurongo wa 20 agira ati, nimureke Imana ibigarurire. Umuntu ubeshwaho n'urukundo rw'ijimuhe rw'Imana aba yiteguye gukurikiza ijambo rya Nyagasani wagize ati, genda ubanze ujye kwigorora n'uwo muva indimwe, nk'uko tubisanga mu Ivanjili ya Matayo mutwe wa 5 murongo wa 24. Ubukristu twabyawemo na Yesu Kristu
n'ubuzima bugomba kurerwa no kwitabwaho kugira ngo bukure kandi busagambe. Mu kubaho tuba tugomba guharanira icyatuma turushaho kuba abana banogeye Imana, tukayikunda kuruta byose, maze natwe tugakundana nk'uko Yesu Kristu umwana wayo ayikunda nayo ikamukunda, ikaba yaranamuduhaye ngo twigishe gukunda bya nyabyo koko, biduhe kuba abanogeye Imana uko bikwiriye. Ariko nyamara dusanga bitagenda uko, icyaha kiranga kikatuganza, kikatubuza amahwemo, kikaturyohera, tukaryoherwa yewe tugahora twaganzwa nacyo, kikadushimashima tukemera gushimika, kikadukirigita tugaseka, tukagikora turyohewe nacyo, ariko nyuma yo kugikora bwa buryohe bukayoyoka tugasigara mu mazi abira cyadushishimuye. Icyaha kiraryoha mu kugitegura no mu kugikora, ariko iyo umaze kugikora wumva ubaye nk'igishushungwe, hari aho watsinzwe ko wababaje Imana. Icyaha kiduhumya amaso tukaba ba mirari, tugahora twugarijwe n'urwango, ishyari, ubuhemu, ubuhabara bw'amoko yose, umururumba n'ubushukuzi sinakubwira, irari ry'umubiri, amakuzo n'ibyubahiro, tugahora dushakira ihirwe ryacu mu byaremwe gusa, tukibagirwa ko ibyo ari ibidatera kabiri. Iyo bigenze gutyo, nta wundi muti, nta rundi rukingo usibye kuyoboka inzira y'impuhwe z'Imana ihora idutegeye amaboko ngo itubabarire, ituzayure mu isayo twijandaguyemo, idukure mu mukungugu twigaraguyemo, isubize ubuzima bwacu umurongo n'icyanga cyo kubaho. Isakaramentu rya penetensiya, Imana itwuhagirira mu iriba ry'impuhwe zayo, tugasubirana ubuzima ahari ubusembwa bw'icyaha, ikatwambika umwambaro mushya, tukaba abazira bwandure, tugahinduka bashya. Mu isakaramentu rya penetensiya, akabayicwe ndi karoga kagacya, Imana kubera urukundo rwayo idukuraho icyaha cyose twicujije tubinyije ku musaserdoti, ariko mu buzima bwacu dukomeza kumva uburemere bw'icyaha, inkovu zacyo mu myitwarire yacu no mu mitekerereze yacu. Mu isakaramentu rya penetensiya, Imana ibabarira ibyaha ikabihanagura, ariko inkovu zabyo mu myitwarire yacu no mu mitekerereze yacu ntizibura. Impuhwe z'Imana zifite ingufu gusumbya izo nkovu. Izo mpuhwe z'Imana nizo zihinduka icyo twita indulgensiya y'Imana Data ishyikira umunyacyaha wababariwe binyuze muri Kiliziya umugeni wa Kristu, ikamukiza ibisigisigi byose byazangaruka z'icyaha, ikamuha gukora byose mu rukundo, agakurira mu rukundo aho kongera kugwa mu cyaha. Mu isakaramentu rya penetensiya, Yesu nyirimuwe ahora adutegereje ko tumukingurira umutima wacu ukennye ngo awukungahaze ibyiza by'urukundo rwe, awuzahure, atuzure, awuvugurure. Isakaramentu rya penetensiya ni ngombwa mu buzima bw'ukwemera, riduha kumva byimbitse isano iri hagati yacu na Yesu. Yesu araza akinjira mu mutima wanjye, akirukana mu mwijima wose, akanyuhagiza amaraso ye, nkumva koko nuzuye amahoro. Muri buri kwisubiraho kwacu, Yesu aduheramo impano y'ikirenga y'urukundo rwe. Isakaramentu rya penetensiya narigereranya na rya saro ry'agaciro mu kwemera kwacu, ni impano ihebuje y'impuhwe z'Imana. Igihe cyose iyo maze kwiyunga n'Imana ndetse na Kiliziya, numva mvutse bundi busa, nkiyumvamo n'ukwizera kutajegajega kwa kundi koko gukomeye. Kenshi benshi bibaza impamvu yo kujya kubwira padiri ibicumuro byabo, bakagira batese ni ngombwa. Ese iyo nsenga Imana hari ubwo yakwanga kunyumva? Hari ubwo se yakwanga kumbabarira? Umunsi umwe kuri icyo kibazo nabonye igisubizo somye mu ivanjiri ivuga iby'umugore w'umusambanyi muri Yohani umutwa munani umurongo wa karindwi, aho Yesu yabwiye abamumuzaniye ati, muri mwe udafite icyaha ngaho namubanzibuye. Padiri nari mu ntebe ya penetensiya nk'umucamanza,
kugira ngo ame igihano ndetse burya nahari kugira ngo afate mu mutwe ibyaha byanjye ahubwo ni umunyabyaha nkanjye. Ikindi kimfasha mu ntebe ya penetensiya ni Yesu mvugisha. Padiri abahari kugira ngo anyobore amuze nawe amfashe gusenga muri uwo mwanya. Padiri ni umuvandimwe umfasha akangira inama nkagira akanyabugabo niba kwe mu gushakashaka Imana. Ese niba Imana imugirira icyo cyizere ikamugira umuyoboro w'imbabazi ze, kuki njyewe w'umunyabyaha namuburira icyizere? Mutagatifu Mama Faustina, ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa kabiri 1938, Nyagasani ubwe yaramubwiye ati, mwana wanjye, igihe ugiye guhabwa isakaramentu rya penetensiya, iyo soko y'impuhwe, amaraso n'amazi byavuye mu mutima wanjye byisuka ku mutima wawe maze bikawutagatifuza. Igihe cyose wicujije ibyaha, ujye wirundurira wese mu mpuhwe zanjye mu bwiringire bwinshi, kugira ngo nshobore gusuka mu mutima wawe ingabire zanjye zitagereranywa. Byongeye kandi, igihe ugiye gusaba penetensiya, ujye umenya ko ari njye ugutegereje mu ntebe ya penetensiya, uretse gusa ko mba nihishe inyuma y'umupadiri, ariko ni njye ubwanjye ukiza umuntu. Aha niho ububi bw'umuntu buhurira n'Imana nyirimuhwe. Indi nama tugirwa, niba ufite ubwoba bwo kujya mu ntebe ya penetensiya, uba ugomba kwerekeza amaso ku mubyeyi Mariya. Burya niwe wagufasha gukingura neza umutima wawe akahuhuza n'uwa Yezu umwana we. Muri penetensiya, inema zose tuzironka zinyuze kuri Bikira Mariya, ariko umuntu yavuga ko zakugeraho binyuze ku mupadiri nk'uko Mutagatifu Bernardo abivuga, aho agira atuma marayika se yagukiza ibyaha? Oya. Bikira Mariya se yaguha busorisiyo? Oya. Bikira Mariya se yaguha ukaristiya? Oya. Ariko padiri byose arabikora naho yaba ari umunyantege nkeya. Sakramentu ry'imbabazi, Yezu aransoma akansendereza urukundo rw'inyamuhwe mu bwiyorose, andamburiraho amaboko, ibiganza bye bikirukana bya byaha byanjye. Mutagatifu Gatarina w'Isiena niwe uvuga ati, cyaha gituwe impuhwe z'Imana gihinduka umubavu uhumura neza. Muri penetensiya, umuntu yemera guhinduka no guhindukirira ikibi yakoze. Umusaseridoti amutega amatwi, akumva amarira ye, akumva aho icyaha cyamwambuye urukundo ndetse kikanakomeretsa umubano we n'Imana. Mu musaseridoti, Imana itegera amaboko umunyabyaha wese wicuza, ikamutega amatwi iyo yakiriye umuhamagaro wo kwisubiraho, ikamuha imbabazi ibimunyujijeho. Muri penetensiya, impuhwe z'Imana zibigiriye urukundo zijya gushakashaka abanyabyaha kugira ngo zibahe imbabazi, zinabakungahaza umukiro. Mu isakaramentu ry'imbabazi, Imana ibabarira ibyaha bidutsikamiye kandi bigahanagurika rwose koko, ikaduha gukura tubigiranye urukundo, ikanaduha kandi gukura mu rukundo aho kongera kugwa mu cyaha. Nyir'ubutungane Papa Francisco
niwe mukudutinyura ugira ati Imana nizirambirwa kutubabarira ahubwo nitwe turambirwa kuyisaba imbabazi nidushobora kuyumvisha twebwe ubwacu agaciro k'isakramentu rya penetensiya mu buzima bwacu tutabanje kuyumvisha icyaha n'ububi bwacyo nuko kitwandagaza kikatumwaza kwiyumvisha imbaraga kitugiraho ndetse n'urukuta cyubaka haba kuri twebwe ubwacu hagati yacu n'abandi ndetse no ku Mana ibyo nibyo bidutera kubabazwa nacyo bityo tukibyutsamo ubushake bwo kwitandukanya nacyo tugamije gusigasira muri twe ubutungane twahamagariwe dukunze kumva imvugo isigaye ihora ku rurimi rwa bamwe mu bubu cyane iyo hari uwakoze ikosa cyangwa se amavuta ya naya maze agahorana urwikekwe n'umutima udatuje bakagira batizo n'ingaruka z'icyaha bishatse kuvuga ngo icyaha kiratwangiza kiradushishimura icyaha nakoze kiranyangiza njye ubwanjye muri kwa kwicira urubanza ngira kwa kwishinja kwa kubura amahoro no kugira isoni cyaha nakoze cyangiza umubano wanjye n'Imana iyo nagikoze ninya gutunguka imbere y'Imana cyangwa se mu kwishuka mwumva ko nisengesho ryanjye Imana idashobora kuryumva ngo ibe yaryakira hari n'abatekereza ko abandi babazi nk'abanyabyaha ndetse n'igihe ahamagariwe kuba yagarukira Imana akagusubiza ko n'Imana ubwayo ari n'ambabazi yamugirira kubera ubuhemu yayigaragarije mu byaha bye urugero rubyumvikanisha turufatira kuri Adamu na Eva bamaze gucumura uko bagize ubwoba bagahunga Imana babonye ko bambaye ubusa bakadudekanya amababi y'imitini akaba ariyo bikinga nyamara bikanga bikaba iby'ubusa ikimwaro kigakomeza kubatsinda dore ko naho twahungira Imana nyagasani rero aduhamagarira iteka kurenga inzitizi yo kwicira urubanza tukazirikana ko urukundo nyamuhwe adukunda rudutandukanya n'ibyaha byacu nk'uko mu ivanjiri yanditswe na Matayo umutwe wa 9 kuva ku murongo wa 12 kugeza ku wa 13 Yesu ahatubwira atabazima sibo bakeneye umuvuzi ahubwo n'abarwayi nimugende rero musiganuze icyo iri jambo rivuga ngo icyo nshaka nimuhwe sibitambo erega sinazanywe no guhamagara intungane ahubwo n'abanyabyaha icyaha kidukurira ukwikuza igihe cyose umuntu yatangiye kumva ko adakora icyaha kwirata no kwibona neza cyangwa se kubona ibyo yakoze n'abandi babikora akigereranya nabo bityo we akigira intungane n'umwere mu maso y'Imana icyo gihe ukwikuza kuba kwamwibasiriye kandi kwibasiriye ruho ye gushaka no kuyigarurira byanditswe bitagatifu biduhamiriza ko iyo tuvuze ko nta cyaha tugira tuba twise Imana umubesi mu kanyamakuru ka mutagatifu mama Faustina Yesu yaramubwiye atabikuza bahora mu byaha no mu bukene kuko ingabire yanjye ibahunga ikajya ku bantu bicisha bugufi hari naho mutagatifu mama Faustina atubwira ati tuticishije bugufi nidushobora gusingira bwa bwiza bw'Imana icyaha kimunga umubano n'urugwiro kidutandukanya na bagenzi bacu mu ivanjiri uko yanditswe na Yohani umutwe wa 9 umurongo wa 31 tubabwirwa Yesu ahumura impumyi yabuvukanye igihe amaze kuyihumura ngo abayahudi bagashishikariza uwahumuwe gusingiza Imana ariko badashaka kwemera uwamuhaye uko guhumuka uwahumuwe nyamara we abibutsa imyemerere yabo ko Imana itumva abanyabyaha nuko uwemera Imana agakora icyo Imana ishaka imwumva yavuze atyo agamije kubumvisha ubutungane bw'uwari wamuhaye guhumuka akabona ndetse anagira ngo anahamye imuha Imana igira Mutagatifu Francisco wa Salesi mu gitabo yise Ibanga ry'ubusabaniramana mu mutwe wacyo wa 13
yaragize ati baragowe abayobye ibiremwa aho kubiyobora ku muremyi wabyo bakabitoza icyaha barahirwa abayobora ibiremwa ku ikuzo ry'umuremyi kandi bagakoresha impano zabo baharanira ukuri. Hari igihe twikuza tukamera nk'aba bafarizayi mu bunangizi bwabo bw'umutima bacyocoraga Yesu kimwe nabo natwe tukabaza Yesu niba natwe dufata nk'impumyi. Igisubizo Yesu atanga agira ati iyo mubi impumyi nta cyaha mwajyaga kugira none ubwo mugize muti turabona icyaha cyanyu kibagumyeho. Mu kwikuza hari igihe twibeshya ko ibyaha byoroheje ari nacyo bitwaye. Dufashe urugero rw'inyoni yogoga ikirere ikagera aho ishaka ibikesheje kuguruka ngira ngo uyifashe ukayizirikisha umurunga cyangwa se akadodo gakomeye ibyo kuguruka burya nibyaba bigishobotse. Utwo rero waba wita ko ari utwaha tworoheje tuba tuzakubera urudodo rukuziritse nawe rukubuza gutunganira Imana no kuba wayegukira. Uko icyaha gikomeye kibuza umuntu kwinjira mu ngoma y'Imana igihe cyose atakicujije ni nako ibyaha twita ko ari bito bitubera inzitizi igihe cyose tudafashe icyemezo cyo kwisubiraho twiyemeza kutazabisubira. Kumva rero ijwi ry'Imana ni ngombwa bidufasha kumva urukundo dukunzwe n'Imana tukababazwa nuko twatatiriye urwo rukundo tukanafata icyemezo cyo kugana Nyagasani tukamusaba imbabazi z'ibicumuro byacu tukicuza tugamije guhinduka by'ukuri. Mutagatifu Francisco wa Sarezi nanone agira ati roho yemeye kugwa mu cyaha igomba guterwa ishozi n'ukwisa ikihutira kwisukura vuba na bwangu ibigiriye kubaha Nyagasani uba ayireba. Nubwo mu biganiro byabanjirije ikingiki hari ibibazo twari twagerageje gusubiza hakomeje kugenda hagaragara ibindi bibazo byahabwa ibisubizo. Hari ikibazo kibaza ngo ese nahandi nakirizwa ibyaha? Nk'igisubizo isakaramentu rya penetensiya ni ryo rituma dukira ibyaha byose twakoze ariko kiriziye umubyeyi wacu dukunda itwigisha yuko ibyaha bitoya byoroheje bishobora no gukirira mu gitambo cya misa ntagatifu. Hari uwambajije ati sinshobora kubanza gutura igitambo cya misa ngahabwa umubiri wa Kristo mu misa nkaba nasaba penetensiya nyuma ya misa. Igisubizo gikwiriye ntabwo ari uko bikwiriye kugenda kuko ni ngombwa kwisukura mbere yo kwegera ameza matagatifu. Habanza penetensiya hagakurikiraho guhabwa ifunguro ritagatifu na kubicurikiranya. Yesu agomba gutuzwa ahantu hameze neza kandi ni na ubanza kuhasukura iyo tubimwemereye tujya mu ntebe ya penetensiya. Iyo tumaze kuhagirwa ibicumuro byacu dusukuwe tuba dukereye noneho kwegera ameza matagatifu. Pawulo mutagatifu intumwa mu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakoreni umutwa 11 kuva ku murongo wa 28 kugera ku wa 29 abidushishikariza agira ati buri wese nabanze yisuzume rero maze abone kurya uwo mugati no kunywa kuri iyo nkongoro kuko uwarya cyangwa akanywa atubahirije umubiri wa Nyagasani abariye kandi anyoye ikizamubyarira ubucibwe. Igitabo cy'amategeko ya Kiliziya mu ngingo yacyo ya 916 naho haranditse ngo uwumva wese ko ari mu cyaha gikomeye ntatura igitambo cya misa na nahabwa umubiri wa Nyagasani atari yabanza guhabwa isakaramentu rya penetensiya keretse hari impamvu ikomeye kandi adashoboye kujya kwicuza. Muri icyo gihe ntagomba kwibagirwa ko ategekwa kugira muri we ukwicuza gushyitse kujyana n'icyemezo cyo kuzajya kwirega vuba bishoboka. Nk'uko nabigarutseho mu buhamya bw'ibyo Yesu na Bikira Mariya bahishuriye umunyaboliviyakazi Gatarina byerekeranye n'uko misa ari ubucunguzi buhanitse bwa Kristo bukomeza, nabibutsa ko igihe cyo guhazwa kigeze Yesu ubwe yabwiye Gatarina aya magambo ati buretse gato mbanze nkwereke. Bwahise
amwereka umuntu wari wahawe penetensiya muri icyo gitondo agiye guhazwa. Gatarina agira ati njye namurebaga mu mugongo, ariko igihe umusaserdoti amuhereje ukaristiya ku rurimi mbona urumuri rwinshi ruramuhinguranyije rukajya rusohokera mu ntugu ze rukiburungushurira ku maso ye. Yesu abwira Gatarina ati reba uko mpobera roho imaze kumpabwa ku rurimi itagira ubwandu kandi isukuye yiyoroheje yirinda kumekenya n'amenyo yayo nk'aho naba ndi ikiribwa gisanzwe. Ubwo muntu yakomeje kuba muri urwo rumuri rwinshi. Mutagatifu Yohani Paulo wa kabiri igihe yari papa ari Chicago yibukije abepiskopi bo muri Amerika ibintu byateye ubu by'uko umubare munini w'abakristu bahazwa ariko nibirege ibyaha. Mu rwandiko rwe rwitwa Redemptoris Hominis cyangwa se umucunguzi wa muntu, yavuze ashikamye ko Kristu utumira abantu mu isangiro ritagatifu ry'Ukaristiya ari nawe ubatotera guhabwa penetensiya agira ati nimwisubireho. Niba abantu badahora bakora uko bashoboye kose ngo bisubireho guhazwa, biba byambuwe agaciro ko gukiza bifite. Ibaruwa yerekeye Ukaristiya yanditse ku ya 24 Ugushyingo 1980 yabigarutseho ku buryo burambuye agira ati muri iyi myaka hari ibintu byateye. Hari ubwo ndetse bikunze kubaho abantu bose baje mu gitambo cy'Ukaristiya baza guhazwa, ariko kenshi na kenshi nk'uko abashumba babizi babyemeza batarigeze bagira umutima wo kwegera isakaramentu rya penetensiya ngo bisukure. Ikibazo cyabajijwe ngo niyihe sano iri hagati ya penetensiya n'Ukaristiya. Ibaruwa ya Papa Yohani Paulo wa kabiri yo kuwa 24 Ugushyingo 1980 yerekeye iyobera ry'Ukaristiya, Papa asobanura isano penetensiya n'Ukaristiya bifitanye agira ati si penetensiya gusa iganisha kuri Ukaristiya, ahubwo ni n'Ukaristiya iganisha kuri penetensiya. Koko rero iyo twiyumvishije neza uwo duhabwa muri Ukaristiya uwo ari we, mu mutima wacu hahita havuka igitekerezo cy'uko tutabikwiriye. Icyo gitekerezo kikagendana no kumva tubabajwe n'ibyaha twakoze kimwe n'umutima wo kwisukura. Cyokora tugomba kwitonda kuko gusabana na Yesu Kristu mu isakramentu ry'Ukaristiya bidahinduka nk'umugenzo bikatuviramo kumuhabwa tutabikwiriye, ni ukuvuga dufite igicumuro gikomeye. Umuco wo guhabwa isakramentu rya penetensiya n'iryo sakramentu ubwaryo ni ngombwa ngo dushyigikire kandi duhore twishimangiramo umutima wo kubaha Imana n'urukundo rwayo rw'igitangaza yaduhishuriye. Nyuma yo gutega amatwi ibiganiro bibiri byabanjirije iki turimo, hari umukristu wambajije ikintu cy'ingirakamaro cyakorwa n'uwifuza guhabwa penetensiya abanje kuganira n'umusaserdoti.
namusubije ko ari byiza kuvugana n'uwo musaseridoti akamusaba umwanya uhagije. Byumvikane ko amuteguza kugira ngo amwumve birambuye hatabayeho uguhushura. Ikindi nuko igihe uwirega abona byamugirira akamaro kurushaho, ashobora gusaba umusaseridoti ko baganira mbere yo gutangira penetensiya. Iyo ibyo bibayeho bituma isakramentu rya penetensiya ubwaryo ritarambirana, kuko umusaseridoti aba yamumurikiye akamufasha kubona intege nkeya ze aho ziherereye nuko yabyifatamo. Ubwo kandi aba yanamufashije kwitsindamo ya marangamutima y'ukwishisha. Indi nama igirwa abasaba penetensiya ni ukudahinduranya abasaseridoti, ndetse aha biba byiza kurushaho iyo ufite umwe uguha penetensiya, kuko bituma umuntu arushaho gutera imbere mu butungane, kuko uwo musaseridoti atugira inama zijyanye n'uko tumeze by'ukuri, akaduha n'umuti ukwiriye indwara turwaye, dore ko aba ayizi neza. Undi mukristu ati, kuki hari abasaseridoti batanga penetensiya huti huti? Ngira ngo nk'uko uwirega aba yafashe igihe gihagije agategura umutima we, n'umusaseridoti nawe agomba gufata igihe cyo kumwumva yitonze, akahaba wese akamufasha kwakira imbabazi z'Imana abishishikariye yitonze atuje kandi anabishyizemo ubushishozi bumurikiwe n'isengesho. Hari uwabajije ati, bite no kwirega ibyaha kenshi, ntibyaba ari ugukabya? Mbanze mubwire ko kwirega ibyaha kenshi bifite akamaro. Papa Pawulo wa gatandatu yabwiye abepiskopi ati, kubyerekeye umugenzo wo guhabwa penitensiya kenshi, turasaba kwibutsa abapadiri banyu n'abiyeguriye Imana n'abarayiki, mbese n'abayoboke bose bifuza ubutungane, aya magambo ya Papa Piyo wa 12 wambanjirije. Ntabwo uwo mugenzo waje muri kiliziya atari ku bwa Roho Mutagatifu. Ayo magambo Papa Yohani Pawulo wa kabiri yayibukije irindi tsinda ry'abepiskopi agira ati, Papa Pawulo wa gatandatu yasabye abepiskopi gufasha abapadiri babo guhora bubahiriza cyane umurimo wo gutanga penitensiya. Niyo igihe cyabura umupadiri yareka indi mirimo usibye wo gutanga penitensiya. Mu izina rya Nyagasani Yezu twunze ubumwe na kiliziya yose, tujye twemeza abapadiri bacu bose akamaro ndengakamere ko gukiriza ibyaha mu isakramentu rya penetensiya. Dutanganye umurava mu budahemuka ku itegeko rya Nyagasani no ku nyigisho ya kiliziya ye. Byongeye kandi tuje twemeza abakristu bacu ibyiza baronyera mu kwirega ibyaha kenshi. Ibyiza byo kwirega cyangwa kwishinja ibyaha kenshi, muri ibyo byiza umuntu yavuga ko bituma umuntu yimenya kurushaho, nanone kandi burya byongera ukwicisha bugufi kwa Gikristu, bikanafasha umuntu gucika ku ngeso mbi iyi n'iyi imuziritse, nanone kandi bikanarwanya wa muco wo kuba akazuyazi, bikanasukura umutima, ndetse kandi by'ikirenga bikanongera inema. Hari kindi kibazo cyabajijwe ngo, ese ni ikihe gihe cyashira ngo umuntu yongere yirega ibyaha? Itegeko rya kabiri mu ya kiliziya ridusaba kwirega ibyaha byibura rimwe mu mwaka. Nyamara ushaka kuba muzima mu mutima n'urukundo afitiye Kristo rukiyongera akwiriye kwirega ibyaha kenshi. Aha bikaba byiza kugisha inama umuyobozi we wa roho cyangwa umusaseridoti usanzwe amuha penetensiya. Ushaka kujya mbere mu butungane akwiriye kujya asaba penetensiya igihe yakoze icyaha gikomeye n'igihe yakoze icyaha cyoroheje. Gukunda guhabwa kenshi ukaristiya bigomba kujyana no guhabwa kenshi penetensiya. Gusaba penetensiya ndabizi bitera ubwoba, umuntu akumva ko bigoye. Nyamara
iyo bikozwe bitanga iruhuko, bitanga ihumure, bitanga n'amahoro. Uko ubundi umuntu ugenda ahabwa kenshi penetensiya, ukundi iryo sakramentu, yumva urugendo akora rumworoheye, yewe runamushimishije kurushaho, kandi intego yo gusaba kenshi penetensiya nta yindi ni uguharanira ubutungane. Mu gitabo cye yise ibyiza by'amasakramentu matagatifu, Padiri Julien MWISENEZA atwibutsamo ko penetensiya duhabwa kenshi muri ubu buzima kuzageza igihe tuzapfira idufasha kurushaho kunga ubumwe n'Imana, ikadufasha kurushaho kuba abana banogeye Imana, ikadufasha kurushaho kuba intungane. Uhabwa penetensiya kenshi biba byiza iyo ayihabwa n'umupadiri umwe, umupadiri amugira inama akamuyobora kurushaho mu nzira y'ubutungane. Ntihakagire rero utinya gusanga umusaseridoti yewe no muri ibi bihe ngo umusabe penetensiya, n'ubutumwa bwa ngombwa umusaseridoti ashinzwe. Hari ikindi kibazo cyabajijwe ngo indulgensiya ni iki, ihurira he na penetensiya? Indulgensiya ni impuhwe Kiliziya itugirira ku kiru cy'ibyaha twagiriweho imbabazi kugira ngo tutazakirangiriza muri purgatori. Ni imbabazi zitangwa n'Imana ku gihano cy'igihe gito cyagenwe ku byaha byakozwe ariko bikaba byarahanaguwe. Izo mbabazi zihabwa umukristu wujuje ibyo Kiliziya isaba mu nshingano zayo, kuko ariyo kubw'ububasha yahawe ishobora gutanga umukiro, ikaba n'umugabuzi w'ibyishimo bya Kristu n'iby'abatagatifu. Habaho indulgensiya zidashyitse cyangwa zishyitse bitewe n'uko zishobora gukuraho mu buryo budashyitse cyangwa bushyitse igihano gito cyagenewe icyaha. Indulgensiya zishobora guhabwa abazima cyangwa abapfuye. Umukristu wese wemera ashobora kwironyera indulgensiya cyangwa akanazironyera abapfuye. Kugira ngo dusobanukirwe iyo nyigisho n'iyo mikorere ya Kiliziya, biba na ngombwa kumva ko icyaha kigira ingaruka ebyiri. Icyaha gikomeye kituvutsa umubano n'Imana, bityo kikatubuza ubugingo bw'iteka, aribyo twita igihano cy'iteka gikururwa n'icyaha. Ku rundi ruhande, icyaha icyo ari cyo cyose ndetse n'iyo cyaba gitoya, gituma twizirika ku biremwa mu buryo budakwiye, tukaba tugomba gusukurwa haba hano ku isi cyangwa nyuma y'urupfu. Iryo sukuriro rikaba ryitwa purgatori. Iryo sukura rikuraho icyo twita igihano cy'igihe gito cyagenewe icyaha. Ibyo bihano byombi ntibigomba gufatwa nk'uburyo bwo kwihorera bwashyizweho n'Imana, ahubwo bikomoka ku miterere y'icyaha ubwayo. Ukwisubiraho guturutse ku rukundo rushyitse gushobora gusukura byuzuye umunyabyaha ku buryo nta gihano na kimwe kiba kikiriho. Ni koko iyo duhawe penetensiya, Nyagasani atugirira imbabazi z'ibyaha twakoze, bikaba igihe duhabwa abusorisiyo. Ariko burya icyaha twakoze kiba cyarinjije intege nkeya mu buzima bwacu, zigatuma dukomeza kwizirika ku bindi bitari byo, bikatubuza amahoro. Izo ntege nke rero ziba zikeneye guhanagurirwa hano ku isi cyangwa muri purgatori, kugira ngo duhinduke bashya koko. Indulgensiya itugeza kuri ubwo busukure. Muri penetensiya tuba twababariwe rwose, ariko izo ngaruka cyangwa inkovu z'icyaha ziba ziturimo ziba zigomba kuvurwa no komorwa zigakira, kugira ngo dushobore gushakana Imana umutima usukuye, umutima uyirangamiye uko wakabaye, kandi ukakira ingabire zose Imana ishaka kubuganiza muri wo. Ibikorwa bisabwa kugira ngo dushobore guhabwa indulgensiya ni ibigaragaza imyifatire y'umutima wacu ushaka kwihana, tukazira urunuka icyaha icyo ari cyo cyose, cyaba ari cyoroheje cyangwa igikomeye, maze tukagarukira Imana ubudasubira inyuma. Ibyo tumaze kuvuga umuntu yarushaho kubyumva tubigereranyije n'umuntu wakomeretse. Igikomere burya icyo ari cyo cyose
iyo kimaze gukira turabizi gisiga inkovu kandi iyo nkovu n'ubusembwa indulgensia rero yo nyuma yo kuvura igisebe kigakira bigiriwe mu isakramentu rya penetensiya ivanaho niyo nkovu ni koko imana ishobora byose yo ikuraho icyaha n'ubusembwa bwacyo ikadukiza ipfunwe ikadusubiza ubushyashya twaremanywe kugira ngo umuntu aronye indulgensia bisaba iki agomba kuba yarabatijwe yunze ubumwe na kiliziya yicujije ku buryo na kimubuza kwakira inema z'Imana nanone kandi agomba kuba nibura yifuza kuronka indulgensia birumvikana nanone agomba kuzuza ibigomba gukorwa kugira ngo zironye mu gihe cyagenwe kandi no mu buryo kiliziya yagennye nshuti bakunzi ba Radio Maria Rwanda ku musozo w'ikiganiro ku isakramentu rya penetensiya mukuri bakundisha bibutse ko ari isakramentu riduha ubwacu kwibonera neza ko impuhwe z'Imana ari igisagirane koko ko zihebuje ko zirenze urugero kandi ngira ngo nta n'umwe udahora azisonzeye muri uru rugendo niba ashaka kuzarusoreza aheza iwabo wabeza hamwe n'Imana. Iki kiganiro mwakigezwagaho na Padiri Julien MWISENEZA, umupadiri bwite wa Arikidiyosezi ya Kigali ukorera ubutumwa muri paruwasi ya Masaka. Tumenye inyigisho za kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho kiliziya tugezaho? Tega amatwi ikiganiro. Tumenye inyigisho za kiliziya.